Namenyana. Yemuhu, gezaho, gezaho, gezaho. Iyi nginzi hajya ngo mukazana wanjye. Ko none si ibyo mbonye. Hayi gamana, ngo ndarubya, ndapfusha mbagaritse. Gamana, ngo ndaruhira ubusa. Uwo hajya ngo niwe ngo. Umva mukobwa, yewe mwana wanjye, umva yewe mukobwa, umva nkubwire mukobwa. Iyo uhamagara. Yego, uno ngwereka akantu umfashe mwana wanjye. Chéri, uretse gatoya maze mvugane n'uyu mugore mbona mu muhanda. Ariko se ye mubyeyi, uri kunyabiza muri uyu muhanda yemuko mu biki? Nta discipline mugira. Ubu ndi nibereye busy, ndi kwiberera kuri telefone, ngiye kurebera chéri, usa naho mba mugezeho. None uri kunyereza ku bwe n'ibindi biki se? Ubundi kuki mutajya mugira discipline ababyeyi b'iki gihe? Rwabiza umuntu mu muhanda, ubundi uranyabiza uranze wowe. Yemuko, ngiye umukobwa na nyoko. Hamagara nyoko nawe n'umukobwa. Uraye ugiye wahe umpamagara, yemuko uri kunyabiza. Ruzanya mu matwi, bana yanjye. Mbega umwana w'umukobwa, ni igihe rukubwira gutyo mwana wa. Kwiga unyabiza, bwe, izo bwe zareze iki? Ubundi se wanshakiraga iki? Dore nashaka kundebera akantu muri telefone. Noneho ndumiwe. Mwaguze telefone mutazi gukoresha se? Si mwana wanjye mbizire. Kana nigendeye ko kuntesha umwanya, ubu ngubu nari ngiye kuri chéri wanjye mba nigereyeyo. Amana, mbega abakobwa b'iki gihe mana. Abakobwa bari ba mama, mbega ngo ndumirwa. Ga mbega abakobwa. Ngaho ngaho. Amana. Baby, meze neza ariko. Meze neza. Cyazina ni ngukumbuye wallahi. Nanjye nari ngukumbuye cyane. Yego. Sinwankumbuye kutamaye n'akakisi basi. Umva kandi. Ese ko buri nijye umuntu wa mbere ubayeho neza. Gute? Njye umuntu ufite umushiri mwiza, makeya. Mpa buri kimwe cyaza. Nanjye nuko. Niho nasengeye wallahi. Oh. Kandi warambiye. Kubeshya se? Ntabwo ugiye mbeshya. Ureba ndeba mu maso. Umuntu ubeshya areba atya. Nukureba ute se? Reba ukuntu ndeba. Umuntu ubeshya ntabwo abona afite isoni zo kubivuga se. Ariko dusiri cyiza. Uciye nawe baby ni ugushaka. Cyiza. Ase chéri. Undi ko dukundana twembi yarabura iki? Baby, iki nta kibazo pe, nta kibazo kabisa. Ese chéri uri ready? Cha baby, for sure, ndi serious cyane. Mba mfite amatsiko n'utwana tuzabyara. Yego tuzaba asa nkawe. Si uzamwita nde? Cyangwa tuzamwita Benoni. Undi? Tumwite utundi tuzina twa. Okay, wazaba ari umuhungu. Umukobwa tuzamwita Aliya. Sibyo? Umva, si izina twiza? Uzi ko wabiteguye. Ko tuzabyara n'undi tumwite izina ryawe, ko nawe afite izina ryiza cyane. Ni ukuri, wallahi bébé. Okay, nta kibazo, ndabyemera. I love you, chouchou. I love you too. Chez bébé. Nagusuye bihagije, reka nahe. Ngiye gutasi, bébé. Yeah. Ngiye gutaha nakweretse mama wanjye. Mama wanjye yari agiye kuza yerekana amazi, akwereka mama wanjye, sibyo? Ndatinda hose. Ya. Ikibazo? Nta kibazo, mama ari mu nzira, araje. Okay, nta kibazo, kanegeze gatoya. Yitegereza mama wanjye, sibyo? Reka mama wanjye aze nimukwereke, mwereke urubavu rwanjye mwitomboreye. Okay, nawe nifuzaga kubona nyine uzambera mu wa kabiri mabukwe wanjye. Waje kabisa, haje rero, kanze mukwereke. Nari Nizere ko uramwishimira, bébé. Cyane. Ni sawa. Time is burned. Reka ntahe rero, bwije. Yeah, bébé. Ndabona mama we yatinze. Yagiye kuza, sibyo? Agiye kuza, ndabizi, ari mu nzira, ntabwo yagiye kure. Uzi ko nategereje nkaheba. Yagiye kuza, chouchou. Mama, umeze ute se? Aha, meze neza. Uyu yitwa Sifa, ni chéri wanjye none nakubwiraga, nahoraga mubwira buri munsi. Sifa, uriya nawe ni mama wanjye, mugomba guhura, ibyo nashakaga ngo mumenyane. Yego, kandi uzajya umwubaha nka mama wawe, sibyo? Uriya ni mama wanjye. Mama, wari usanze rero agiye kugenda, nuko navuze ati reka gutegerezwa gakeya, amanza gusuhuze munamenyane, ajya kubaha munamenyane. Yemuhu, gezaho, gezaho, gezaho! Iyi nzinzi, iyi nzinzi hano abona mukazana wanjye. Ko none si ibyo mbonye? Hayi gamana, ngo ndarubya, ndapfusha mbagaritse gamana, ngo ndaruhira ubusa. Uwo hajya ngo ni we, ngo hajya ngo uyu ni umukazana wanjye ra. Yego yemuko, mbabarire. Reka, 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 reka nguhamagare mwana wanjye, ngo ugwine umbebe. Yemuko, wangoboye koko. Si ubundi witwa ndeya? Ego. Hoshi sa yemuhu, sohokana n'abagore bawe. None se Wagiye. Mary, Mary, nese byagenze bitaguruka ishuri? Yemuhu, ako naragowe nyagasani, mbega Tereza. None se Mary, byagenze bite? Baza nyiranjinzi wawe, mbure na mu muhanda ngo bure. Byagenze bite se? Mubwiye ngo nandebere izina ry'umwana wanjye muri telefone anduke. Chéri, niko byagenze se? Wajya ubaha abantu bose bakuru, ukabafata nka mama wawe, abantu baba mama ukazajya ubaha, ukabafata nk'umubyeyi wawe. Uyu sagira ikinyabupfura ra? Ubu se nyiramutuka ibinganike? Ntabwo uzongera. Yewe, mumvira pe. Mubabarire Mary, mubabarire, mubabarire. Abana. Mubabarire, nawe ntabyo yarazi. Yewe ubu ndekure nawe ujye mu ngore, ndabibonye. Akomere, mubabarire. Oya, oya. Mubabarire rwose. Ndavuze ngo mumvira, munsohokere mu nzu. Reka, reka, reka musohoke. Akomere. Reka umukobwa utagira ikinyabupfura. Mwakumvikana, reka mwakumvikana. Reka.